uburyo bishobora gukosorwa ntabwo ari ikibazo kinini cyane. Hanyuma ikindi nyakubahwa Perezida wa Repubulika ibirebana n'isengero, abanyir'isengero basabwe kugira ibyo bavugurura, barabivugurura bashyiramo amafaranga, nabyo bigiye gusaza zitarataha. Iyo bibagewe nta nsengero nafungura nimwe. N'ibyo dukora tubikora nyine byose kugira ngo abantu nayo insengero muri development, muri ibi byose twavugaga intambara ziri ku isi na survival y'igihugu, insengero zifitemo uruhare iki? Nazo ziratanga akazi se? They are just cheating. Abenshi they are just cheating. Ariko muba hehe mwebwe? Ngewe ibyo mbona ko ari abantu huzuyemo ububande gusa, kurwana n'ababande bari mu churches nabyo nta mpuhwe mbifitiye na busa rwose. Ariko mwebwe abakoroni barabarindagije, namwe murarindagira. Ubu ibintu twirwe tuganira ibintu bya church, isengero wagiye mujye guhinga, mworore, mujye gusenga nushaka usengere kuri telefone. Yes. Ibyo churches aho byaturutse ntuhazi, churches ahantu hose ziri, ahubwo ndetse buriya nuko dushaka gushyira ibintu mu kuri, ntitudashaka guhutaza abantu, tugira kwigisha, naho hafunzwe nke. Ikibazo kirimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika, kubera hari uturere tumwe zifunguye, abaturage baturuka mu turere aho zifunze bajya gutera umubyigano. Naho tuzazifunge ahubwo. Yes, aho ziri ubwo tuzazifunga, bajye basengera mu rugo rwose. Iri senga abanyafurika mwara. Niba mugenera ikindi kibazo kimwe kirebana n'inyambo, ejo bundi mwagabiye Emir wa Katari inyambo.